Byiza kuri mwe mwese mudukurikira umunsi ku munsi. Ni wa muhungu wanyu James Legend wamamaye, akaba ari ngiye tugiye kubana muri My Heart Talking and Comment. Uyu munsi umuntu uri bukurikire iyi nkuru akayirangiza, araza kuryoherwa mu buryo budasanzwe. Icyo nagushishikariza, niba utarakora subscribe, gira vuba na bwangu kugira ngo izi nkuru ze kujya zigucika umunsi ku munsi. Kandi numara kuryoherwa n'iki kiganiro, ntiwibagirwe gukora like, ubundi ngo ukore comment. Byaba byiza cyane kurutaho uramutse ubisharinze n'abandi, bakabasha nabo gukurikirana iyi nkuru niba yakunejeje. Tugiye kuvuga ku bintu bigiye bitandukanye rero biboneka muri iyi nkuru ya My Heart, ariko cyane twiganje ku mibanire myiza y'urukundo igiye iri hagati y'aya ma couple agiye atandukanye. Turahera ku i couple ya Dave ndetse na Benita. Mu minsi yashize ngira ngo mwabonye uburyo ki uyu mukunzi wa Benita bakundanye bwa mbere, ariwe witwa Keve, yaje kugaruka. Akimara kugaruka rero, hari ibintu yadoropinze mu mibanire myiza Dave yari afitanye n'umukunzi we, ajagaraza uyu mukobwa mo ukuntu, ariko burya urukundo rwa nyarwo ruba ruzi icyo rushaka, yanga kurekura, yanga gusubira muri bya bihe byo kuba indyarya nk'uko byigeze kumugendekera. Murabizi ko hari igihe yigeze gufata umukunzi we nyine akaba amupushinze ku ruhande, ariko nyuma yabwo bikamurya bitewe n'uko koko yamukundaga mu buryo bukomeye, akaza kumusaba imbabazi bakongera bagasubira mu rukundo. Ari nayo mpamvu uyu mukobwa yanze gukomeza kuba yababazwa n'iby'urukundo, kandi yaramaze kumenya amahitamo ye cyangwa se icyo ashaka, akaba ariyo mpamvu yahisemo kubwiza Keve ukuri, akamubwira ko mu gihe cyose yamusizemo yabonye undi mukunzi, kandi kuri uyu munsi adafite gahunda yo kuba yamureka byoroshye. Ari nayo mpamvu Keve nyine yanze kuva ku izima, akavuga ngo ntabwo azamureka, ngo ntabwo azagira gute, ariko akongera akabona yuko atari byiza kuba yanabifata akabihisha umukunzi we Dave. Akimara kubibwira Dave rero, yasanze Dave n'ubundi yaramenye ko Keve uwo yaje, kandi uwo Keve ari we mukunzi we bakundanye bwa mbere. Gusa ntibyigera bimuhungabanya mu buryo bukomeye kuba byamwicira vibe, kuko yatekerezaga yuko igihe kizagera akabimwerurira, akabimubwizamo ukuri niba amukunda koko. Wow! Ese ubona abandi bantu bose bakwitwara mu buryo nk'ubu ngubu igihe bafite abantu bakundana nabo, bakihanganira agakosa runaka bashobora kuba babonyemo, bategereje ko umukunzi wabo azafata iya mbere mu kubyivugira? Aho muri ama comment mumbwire uko mwebwe mubibona. Hagati aho rero, Nyambo murabizi ko akunda kuganira utuntu n'utundi n'uyu nakwita ngo ni muramu we Bobo. Ndetse mwibuke ko Bobo uyu yamenye yuko hari umukobwa ari gutereta witwa Rizosi, kandi uwo Rizosi n'ubundi uyu Nyambo n'ubundi akaba amuzi yuko ari wa wundi wo kwa sebukwe bo mu cyaro kwa Bijiyobija ndetse na Foromina, umukobwa barera nyine uba mu rugo rwabo. Ibyo byose rero yaje kubiganiraho na Bobo, aramubwira ati: "Rero Bobo, nubwo ubonana agukorera biriya byose ubona agukorera umunsi ku munsi, ntabwo abikoreshwa n'ibintu bisanzwe gusa, ahubwo Nana aragukunda mu buryo bukomeye, ari nayo mpamvu nyine ubona umunsi ku munsi aza kukureba, akagutekera, akagukorera buri kimwe cyose, akakuganiriza, nta kindi kibimutera n'urukundo." Ibyo byose rero Bobo abyumvishe aratungurwa, ariko aravuga ati: "Uko byagenda kose mba mbibona ko Nana koko ashobora kuba ankunda kandi yaranahindutse." Ubwo abakunda iyi couple ya Nana ndetse na Bobo, muri ama comment namwe mumbwire icyo mwifuza kuri aba bantu. Nyuma y'ibyo byose rero, Kazuba ndetse na Navi nabo baracyakomeje kuryoherwa n'urukundo, nubwo batabura ibyitambika by'umunsi ku munsi biba bishaka kuba byabateranya, bikaza bivuga Kazuba nabi cyangwa se bikavuga uyu Navi mu buryo butari bwiza, ariko aba bo ubwabo ntabwo bahwema gukundana, true love. Wow, ibintu byiza abantu bose mwakwigiraho, mugakundana mu buryo nk'ubu ngubu. Akabaye icwende rero nako ntikoga. Uyu mugore ngo ni Suzy, yari arimo aganira n'abana be, hanyuma aza gucikwa n'ijambo ryo kuvuga ngo Bobo azaze kumwereka umukobwa, kandi ntazaze kumwereka umukobwa wo mu bakene, ariko bamubwira yuko agomba gusobanukirwa ndetse no kudasubira inyuma ngo ateshe abana b'umutwe. agomba kubareka bagakora icyo bashaka, icyo umutima wabo wishimiye. Mbibutse ko izi nkuru muzitegurirwa kandi mukazigezwaho nanjye James Legend Wamaye. Ciao ciao.